turabasuhuje mwese aho muherereye, ubu dukurikiye ari mu gitondo, twifuje igitondo cyiza, haba udukurikiye ari nimugoroba, nawe ukomeze kugira umugoroba mwiza ndetse no ku gicamunsi nawe ugire igicamunsi cyiza. Aka kanya rero n'ubundi turagarutse kugira ngo tuganire kuri Pi Network nk'uko bisanzwe, turebe impamvu tutagomba kugurisha Pi zacu ahubwo tukwiye kuzikoresha nk'uko Core Team bakunze kubidukangurira. Ubwo kuzikoresha nta kundi ni ukuzikoresha wishyura ibicuruzwa na service binyuze muri Pi Utilities cyangwa se no kuzihererekanya hagati yacu, nabyo birashoboka. Ariko reka turebe mu buryo burambuye mu bintu ariko nanone bitari byinshi, turebe impamvu tubwirwa ko dukwiye kuzikoresha aho kugira ngo nimara kuba launched duhite tugurisha Pi dufite birangire. Turebe impamvu ndetse n'ikibyihishe inyuma. Ariko nanone turaza kwisunga ku masomo yatambutse muri video yahise igaragaza cyangwa ivuga kuri Pi, kuri trading volume muri rusange. Turaza kuyisunga kugira ngo uze kudufasha kumva neza no gusobanukirwa ibingibi tugiye kumva kano kanya. Nkuko twabivuze ubushize, gira ngo turabyuka yuko high trading volume idufasha kuzamura agaciro ka coin. Ubwo wenda hano tuvuge Pi kuko niyo turimo turarebaho cyane. Trading volume iri hejuru bidufasha no kuzamura agaciro ka Pi ndetse bikagura market cap. Hanyuma reka twibaze ikibazo kigira giti, ni gute twa maintaininga cyangwa twabungabunga cyangwa twa ni ubuhe buryo twakoresha kugira ngo trading volume ya Pi ikomeze ibe hejuru. Nkuko twavugaga yuko ino Pi izaba ariko iniri stable ndetse ikazagenda izamuka mu gaciro umunsi ku wundi. Hanyuma se ni gute ibyo twabigeraho? Ni gute dushobora kugumisha hamwe trading volume ku buryo buri masaha 28 trading volume igenda izamuka buri munsi ku wundi? Dore igisubizo ni iki. Ibyo ntabwo bikwiye kuduhangayikisha na gato bitewe n'uko ntabwo ari ikintu gikomeye cyane. Kuko dufite Pi Utilities nk'ikintu kigomba kubyitaho. Dufite Pi Utilities ayo twakwita nka savia kugira ngo imaintaininge ino trading volume ya Pi Network. Ndetse nanone ikontrola agaciro ndetse n'igiciro cya Pi. Ibi ngibi rero ntitubigireho ikibazo cyane, reka tubanze tubisobanukirwe neza. Mbere na mbere tubanze dusobanukirwe Pi Utilities. Wenda twagiye tubivugaho muri video zatambutse, ariko ni byiza kugira ngo tubisubiremo n'ubonye iyi video wenda aribwo bwa mbere adukurikiye yumve neza Pi Utilities. Muri make Pi Utilities, iyo tuvuze Pi Utilities ni platform cyangwa ni urubuga cyangwa se ni ahantu ushobora guspendingira Pi zawe. Wenda se reka tuyite nka medium of exchange, ubwo ni ahantu ushobora kugurana ugatanga Pi bakaguha igicuruzwa cyangwa ugatanga Pi bakaguha serivisi runaka. Aho hantu uzaba ubikoreye ni Pi Utilities. Ishobora kuba platform cyangwa se ishobora no kuba ahantu runaka bitewe n'uko uwo muntu uri gucuruza serivisi cyangwa ibicuruzwa yemera ko transaction zikoresheje Pi. Twibuke ko Pi ubwayo ni amafaranga, kandi amafaranga akoreshwa mu kugura ibintu ndetse na serivisi. So igihe cyose umuntu avuze rero nkeneye kubikuza cyangwa se kugurisha Pi, ni kimwe n'uko avuga ngo nkeneye kubikuza cyangwa se kugura amafaranga. Nkeneye kubikuza cyangwa kugurisha amafaranga, ibyo ni kimwe. Uvuze ati nkeneye kubikuza cyangwa nkeneye kugurisha Pi, kuko turabizi neza ko Pi n'undi ni amafaranga ahagarariwe mu buryo buri digitali. Mu buryo buri digital twarabisobanuye muri token and tokenization. Iyo post wenda uba utarayirebye ushobora kuyireba, iri hano kuri channel. Hanyuma rero ubwo uvuze gutyo ni nkaho uvuze ko ukeneye kubikuza cyangwa se ukeneye kugurisha amafaranga, kuko na Pi ni amafaranga. Hanyuma rero ntabwo ubundi umuntu agurisha amafaranga kugira ngo abone andi mafaranga, oya. Ahubwo ugurisha amafaranga kugira ngo ubone ikintu ushaka gihwanye na ku gaciro k'amafaranga utanze. Ushobora kuba
Commodities ubwo ni ibintu by'imitungo ishobora kuba ibicuruzwa bishobora kuba na serivisi wenda ihwanyije agaciro n'amafaranga uri gutanga kugira ngo ugurane n'uwo muri guhererekanya. Agira ngo hanga ntituze kwicanga ntibize kuducanga bitewe nuko ntago nimo ndagira ngo nkumvishe ko utagomba kubikura amafaranga ko utagomba kubikuza payi zawe. Oya, ahubwo nicyo nshaka kukumvisha nuko nundi ni amafaranga yawe. Ntago ari ushaka kumvisha ko utagomba kuyabikuza cyangwa utagomba kubikoresha mu buryo bwawe. Na yawe n'ubundi ni wowe ufite amahitamo y'uburyo wayakoreshamo. Ariko nanone reka twibaze bino bibazo. Kubera icyo ushaka kugurisha, kubera icyo ushaka kubikura payi kugira ngo ubone kashi. Hanyuma izo kashi yaba ari zo ukoresha ugura ndetse unagurisha ibintu. Icyo ni ikibazo cya mbere wakakwiye kwibaza. Hanyuma ikibazo cya kabiri. Kubera icyo ushaka gukoresha amafaranga afatika fiat money ubwo ngubwo mu mwanya wo gukoresha payi mu kugura ikintu icyo ari cyo cyose ushaka kugura. Icyo ni ikibazo cya kabiri urabyisubiza. Hanyuma ikibazo cya gatatu. Kubera icyo ushaka guteza imbere fiat money mu mwanya wo kugira ngo uzamure cryptocurrency. Icyo ni icya gatatu. Twibaze nanone ikibazo cya kane. Ese banki ishobora kwishyura umuntu bitewe n'uko yakoresheje fiat money cyane, fiat currency runaka cyane? Icyo ni ikindi kibazo wenda bitewe n'aho uri icyo nacyo uracyisubiza. Icya gatanu, ese fiat money ishobora kuzamuka mu gaciro bitewe n'uko yakoreshejwe cyane? Iki nacyo uracyisubiza gusa nk'uko twabivuze muri post y'ubushize. Sintekereza ko fiat money ntago mu bintu bituma fiat money izamuka mu gaciro no kuba yakoreshejwe cyane birimo. Uwo ni umwihariko wa cryptocurrency. Hanyuma reka twibaze icya nyuma ari cyo cya gatandatu. Hari benefit cyangwa se hari inyungu ishobora kuboneka mu gihe ukoresheje fiat money mu kugura ikintu. Wenda ngo bavuge ngo ukoresheje fiat money uguze ikintu harimo profit runaka, wenda turavuga kuri network effect. Icyo nacyo uracyisubiza. Niba ntacyo, niba ubona wenda ibyo bibazo bashire kwisubiza, ubona koko nta rezo zishyigikira fiat money kurusha cryptocurrency. Hanyuma urabikuza payi zawe kugira ngo ukoreshe fiat money kugira ngo bigende bite? Icyo nacyo ubwo urahita ukiyisubiza nka overall y'ibyo bibazo byose uko ari bitandatu. Iki nicyo kintu abantu benshi bakunze kwitiranya batakunze gusobanukirwa neza. Bitewe n'uko abantu benshi bafata cryptocurrency nka investment, nk'ahantu ushobora gushora amafaranga ukabika gusukarikiraho. Mu gihe abandi bantu babisobanukiwe cyangwa se babifiteho ubumenyi buhagije ku bijyanye na cryptocurrency, babona ahubwo cryptocurrency nk'icyo twakwita economic financial elevation. Iki ni indi ngingo nanone. Hano abantu benshi iyo tuvuze wenda ngo spending payi zawe kugura ibintu cyangwa koresha payi zawe mu kugura ibintu, ku bantu benshi hari igihe bidasobanuka neza. Ukumva yuko bishatse kuvuga ko utabikuza payi zawe ku buryo bwonyine buhari ari ugukoresha payi mu kugura ibintu ndetse na serivisi. Oya, ibyo ntabwo ari cyo bishatse gusobanura. Ahubwo icyo dushatse gusobanura ahangaha, icyo tugira ngo dusobanukirwe, ni uko umumaro w'amafaranga, umumaro wo kuba ufite amafaranga ni ukuyaspendinga, ni ukuyakoresha. Reka dufate urugero. Iki kintu cyo kubikuza payi, uzakenera kubikuza payi gusa cyangwa se kuzigurisha bitewe n'uko ukeneye cash cyangwa se fiat money kugira ngo uzikoreshe mu kugura ibintu runaka ndetse no kwishyura amaserivisi. Icyo ni ikintu ngira ngo ni ikintu twemeranyaho. N'ubundi ntabwo uzazibikuza ngo nufata cash ugende uzibike cyangwa uzikoreshe ikindi kitari kuzikoresha, n'ubundi ni ukuyakoresha. Hanyuma kuki twumva yuko guspendinga payi byo nta valeri bifite, ahubwo ko ari nabyo bifite valeri cyane? Ahubwo twumva yuko intego nyamukuru ari ukuzibikuza kugira ngo tubone fiat money aba arizo duspendinga. Hanyuma izi ngizi wenda fiat money uzazispendinga nyuma cyangwa se igihe icyo ari cyose nyuma yuko uzibikuje. Impamvu zino pay utilities zibaho ni ukugira ngo
harimwe cyangwa haboneke marketplace, ubwo ni amasoko ahantu hariho hose ushobora gukoreshereza pay zawe. Ibi ngibi wendi iyo bitabaho birashoboka ko byakumvikana yuko ugurishije pay kugira ngo ufate fiat money uzigura ikintu. Ariko nanone nta kintu kizaba gihari ushobora kwishyura fiat money pay itabasha kwishyura. Mu gihe bimeze bityo, nta mpamvu yariyo kugira ngo tugurishe pay tubone fiat money. Ahubwo ibyo biri hari uguhombya network muri rusange ndetse natwe ubwacu twihombya, hajya hama network fees n'ibindi n'ibindi. Kubera yuko nuramuka ukoresheje pay zawe muri pay utilities, bizagufasha kuzamura agaciro ndetse n'igiciro cya pay, ndetse kandi na market cap ndetse na utility cap, ndetse kandi nanone ibyo ngibyo bifite n'izindi benefits nyinshi cyangwa twabibonyeho muri post y'ubushize. Hari ukuzamura trading volume ya pay, hari ukuzamura network externalities, hari positive network effect, hari market kuba byatuma pay iba global cyangwa se iba universal currency nkuko nubundi biri mu nzozi biri muri target ya pay. Ibyo byose nubundi ntago ari pay, ntago ari Nicolas ubwo uzabifata, ntago ari aba Nigeria cyangwa se abashinwa bari hatujye tubona bafite imbaraga cyane mu kwiyamamaza, ahubwo ni uruhare rwa buri muntu wese. Uruhare rutoya rushobora kwiyegeranya n'urundi rutoya bikazamura pay ku rwego rutari rutoroshye rwose mu buryo tutatekereza. Hanyuma nanone ese ni iki wabona nyuma yo kuba wa spendinga fiat money? Icyo ni ikindi kibazo wakwibaza. Uspendinze fiat money ni izihe profit zirimo? Ntazo pe, usibye kuba nyine ubona icyo ushaka, ariko nanone nta kindi, nta yindi profit ushobora kurengaho. Hanyuma se ubashije kumva ibyo ngibyo, wakumva hari impamvu ifatika yatuma wibaza ni ryari tuzabikuza pay, cyangwa se nigihe cyo wakumva wumva nyine uzakira ruko ugurishije pay? Ntago gukira ruko uzakira ruko ugurishije pay, ahubwo no kuwifite ubwayo ni ubukire. Kuba ufite pay muri wallet yawe ubwo nibwo bukire bwa mbere, ntago bukire ruko uzagurisha pay. Oya, no kuba uzifite nabwo ni ubukire, ntago uzumva yuko ufite ubukire ruko umaze kugurisha pay ukabona fiat money. Oya, ahubwo noneho ubukire buzarushaho kwiyongera ubwo uzaba urimo urakoresha pay, utera inkunga pay nyine ubwo urimo urayikoresha muri daily basis, ubwo ni mu kugura no kugurisha ibintu bitandukanye mu mapay utilities. Yuko ko turacyari kuganira ku bijyanye na trading volume, uburyo twazamura trading volume ndetse n'uburyo twafasha pay muri rusange binyuze muri trading volume. Ariko nanone turabizi yuko buruko uspendinze pay cyangwa ukoresheje pay bizamura trading volume. Ibi ngibi tumaze kubyumva, twarabisobanukiwe. Kubera nuko trading volume ubusanzwe ubwayo isobanuye, ishatse kuvuga nko umubare cyangwa se inshuro ibintu byahererekanyijwe muri stock runaka, inshuro byahererekanyijwe transaction zabaye, ibyo nibyo twita trading volume hagati y'ugura n'ugurisha. Ingano y'ibyagurishijwe uburyo igenda izamuka ku munsi ku wundi, iyo niyo trading volume. Iyo niyo mpamvu nyamukuru core team ndetse natwe muri rusange turimo turagerageza kugira ngo twubake ikintu cyo kugira ngo twiyumvemo ama utilities, pay utilities, tugira ngo tuyumve neza. Haba kuri twimenyerezaga gukoresha pay shine more nkuko byagiye bitambuka muri test zayo ndetse no mu gihe pay yari kiri muri test net, ibyo byose twari tubirimo. Ariko nanone kugira ngo twumve kuri kw'ibyo twavuze muri kino kiganiro, reka dusoze tugaruka kuri rino jambo rya Nicolas aherutse kuvuga, ubwo yavugaga ngo the current enclosed network period is specifically designed to allow millions of pioneers to complete their KYC and transfer their P to the main net, while the community focuses on creating utilities and bootstrapping the ecosystem. Harari kuvuga ku bijyanye na current enclosed network muri no period ya enclosed network cyangwa enclosed main net, ko ahanini cyari kigamijwe gukoramo no kugira ngo
millions of pioneers, abantu pioneers benshi basaga ama million babashe gukora KYC zabo ndetse babashe no gutransfera pay zabo kuri mainnet. Ibyo byarakozwe ndetse nubira cyane mu birakorwa. Hanyuma nanone ikindi kindi kiyongeraho muri no enclosed mainnet cyari kiri mu target no gukomeza kubaka ama utilities. Ibi nta kindi bigamije no kugira ngo buri muntu wese ahwari abashe kubona uburyo bwo guspendinga paize bitamusabye kuza exchanginga mo fiat money. Ngira ngo rero birumvikanye impamvu utagomba kugurisha paize zawe ahubwo ugomba kuzikoresha. Nta kindi tuba tuvugana si ukugutegeka gukoresha paize zawe ahubwo ni ukugira ngo wumve ko ukwiye gukora ibintu birimo profit birimo inyungu. Dusoreje hano rero ikiganiro cy'uyu munsi n'ubundi nahagaruka nakagaruka n'ibindi biganiro. Nari muri kumwe na Robert muri Staro Technology naho butaha.